Mnambeo TV, kisima ya maji ya uzima. Mnambeo TV isoko y'ubugingo. Mnambeo TV lisi babo muri bela. Tubari hafi nje kuvuga ngo tubari inyuma umuntu kuri inyuma bayagi ariko tubari hafi yo Imana ibahe umugisha pasteur ni ari kubura gashya ari umugisha mwinshi cyane ndo mushumba aba n'umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa kuri Nyako TV tunafashe turakabaye sinabivuze soko ntago babyumvishe Mnambeo TV insulo yo kuramu Mnambeo TV isoko y'ubugingo. Mnambeo TV isoko y'ubugingo. Mnambeo TV isoko y'ubugingo. Mnambeo TV isoko. Mnambeo TV isoko y'ubugingo. Mnambeo TV isoko y'ubugingo. Mnambeo TV. Happy birthday to you.
Father who are in the heaven. We praise and worship your name in the name of Jesus. You are all that we cannot define. All my parts of the body are giving you the glory. My Lordy, we are together forever. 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 And find the Omega to kuzamuri chuba hero. Oh, oh, my Lordy, we are together forever. My Lordy, we are together forever. My Lordy, we are together forever. My Lordy, we are together. Zamura, zamura, zamuri cyubahiro. Zamura, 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 eh, zamura. Uwo mwami nashimwe. Haleluya, uwo mwami nashimwe. Nahimbazwe. Uwo mwami nashimwe. Haleluya, uwo mwami nashimwe. Nahimbazwe. Uwo mwami nashimwe. Haleluya. Emusemikono waguru, emusa, emusa, emusemikono waguru. Yesori wa mani, hallelujah, yesori wa mani. Ame, ame. Yesori wa mani, hallelujah, yesori wa mani. Ame, ame. Yesori wa mani, ame, hallelujah, yesori wa mani. Tubahaye ikaze kandi turabashimiye, dushimiye n'Imana kubw'iki kirori yaduhaye. Dukomeje rero na gahunda, reka tubanze dusengere amafunguro kugira ngo izindi gahunda zikomeze. Mwami Yesu, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo waduhaye uyu munsi ngo tubunezererwemo. Turagushimiye Mwami Imana yacu, tugushimiye nyiringabo ibyo wakoze uyu munsi, ndetse Data wa twese n'uyu mushinga nyiringabo Imana utangije. Turagushimiye kuko ni wowe ubigena. Winubane natwe rero, tukurageje gahunda zose zisigaye. Tugushimiye Data wa twese zirangiye, kugira ngo ugumane natwe uzituyoboremo. Inya wansi inya, yeso ri wa mani, ori weksa yeso, ori mungi, sela chona. Yeso ri wa mani. Yes, sorry, woman.
ikibembeza cyawe ni icyo cya mbere urumva ngaho terura ubihemba kagira ngo ni mwaso Fire, glorify to you be. Amen.
Bakora ubukwe muri uyu mwaka. Rero
kandi ndatekereza ko narabisengeye Imana ivugana nanjye cyane rero ni ibintu by'umugisha ndishimye cyane Imana ibahe umugisha mwatanze amafaranga mwatanze umwanya umwanya urahenda ndabizi nanjye kugira ngo umwanya mbwira abantu ngo ndahari birandushya amafaranga nayo kuba wayakoreye ugakuramo bitanu ukabitanga kugira ngo ugire umutima w'umuntu unezeza ari ibintu byinshi Imana ibahe umugisha sizaho mwakuye ibagirire neza ndo turi imbere nyine ntabwo wampereza rigaje ndishimye cyane kandi uko nzagenda kose ngo nanjye ndababonye nazambwira amatariki yayo nyine ntabwo nari nzi ko bishimisha najyaga mbona abantu ngo bakoze isabukuru najya mvuga ati biriya ni iby'abakire hari ibyo umuntu areba nawe wakize nabaye hari igihe umuntu abona ibintu atarabimenyereye ariko urukundo rw'imana hari igihe imana ikubwira ngo nzaguha inshuti nzagukuraho indyarya nkwereka abantu bawe ubu rero mbonye abantu banjye ni abantu beza ni abantu b'imana ntukagire icyo mubura n'imana ndatekereza ko mu migisha yose imana imbwira niyo ibabwira ndabizi ko umwe muri abatumishi abandi muri abanyamasengesho tuzajya tugenda tuyisangisha nta kintu uzajya mbima nyifite kandi ndatekereza namwe nta kintu mwanyuma ndishimye ubu ntabwo nabura aho kurara ndi muri uyu mujyi reka nshobora kubona ngiye kurara mbonye umuntu nabwira ati ko mbona byakomeye wamfashije cyangwa nanjye yambwira ati wamfashije nkahita mbyumva cyane Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane ntabwo navuga ibintu byinshi murakoze arakoze cyane hasigaye ijambo nemerewe Mariyemu ikindi ndabashimiye uburyo kimwitanze mukagera ahantu kandi mukamfasha gushyigikira umwana umuntu wadutekerejeho ni ukuri imana y'umwijima w'umugisha utagabanyije nimumusabe mbere basanze ni ukuri imana byose yifuza tunejejwe n'imana rero kandi mudukuri ikenshi mushinga ko mufite urukundo rutagabanije akenshi abenshi urukundo rwaragabanutse ariko twebwe turacyarufite kandi ni ukuri imana ikomeze ibashoboze n'ibindi byose mugambira gukora izabashoboze ibahe imbaraga kandi isubize twifuza ko imitima yanyu aho havuga byinshi gusa imana y'umujima w'umugisha nicyo nabasabira barakoze imana ibahe umugisha bavuze amagambo meza cyane reka twakire abantu bashaka gutanga impano nyuma yo gutanga impano turaza kwakira na nyir'urugo watwakiriye hano nawe agira icyo avuga hanyuma tujye dusoza dusenga dutaha ariko imana y'imukunda kugusha hanyuma imana iguhe umugisha no mu mujyi wa kigali kandi ko bishyigikire muri ubukwe nabwo namaze gusobanukirwa ko ari umugisha w'imana n'ubushobozi dufite wenda ntabwo tukwemereye ibyo tudafite ariko twebwe hari umuntu wavuze ngo ngewe mfite uriya mubyeyi niwe wambwiye ati ndagukunda nimbura n'icyo nguha ngiye sinzakuvuga nabi buri muntu agukunda by'ukuri ntabwo yabura ikintu aguha ashobora no kubura icyo guhaka kubwira ati mu bukwe bwawe nzaza ngewe nterura intebe nterura imeza ngire nte akakubwira ati n'imodoka izapfa nzayisunika kubw'ishyaka afite muri we bivuge ngo rero twebwe ko turi hano nubwo twaba tutari abakire ngo ntabwo tugura ikintu tuguha
yes, we love the city, but as a book, no hika, a green of a faranga, as a room to hunger, besides a rich motibo, Shabakanda's a little dish. It's a gentleman of a book of his unusual toy, and it won't be foolish. Man is a good guru, he told. Had Maka and Langan, our shimmy, yes, a comnage, could the fashion of the ndashimira namwose n'umuhungu wanje nawe yesu amuhumugisha nawe ndamukunda kuri aniverisere niba tujya tubimenya tukajugunya ho akantu gutya iyo twabashije kubishobora ariko yesu amuhumugisha no kuba wasabiye hanyuma ibindi ubwumva ko tugiye kwitegura gukorana aho mbese ubu navuga ngo nibwo bugiye kumugaragara mbese ikibemeza cyabonetse bemeza ngiki ubundi Yesu nyine nakomeza bemeze no mu bindi tuzarye tumwe ubundi abantu batashye ubuka nicyo tuba tuje gukora bemeza ni iki tukabihesha umugisha bateye ntabwo wabyeretswe ugeze hano Yesu abaha umugisha rero ndabashimiye mbashimiye no mu izina rya nyir'urugo ntabwo yapfa kuboneka hano ariko nawe ndabashimiye mu izina rye Yesu abaha umugisha kandi Yesu abaherekeza bageze mu macumbi yanyu mahoro kandi abahenda henze uyu munsi nk'ubu wa nyuma tubonanye dukomeze uko twabanye gutya dukomeze tuzirikane ibyo menye ngo sinta mugisha meza ate menye ngo sinta meza ate menye ngo uramuhungu avuye guhanga kandi navugaga ngo abyihorere ariko urabona ko abibonye ho yamenye ko ikibemeza nawe cyabonetse Yesu abaha umugisha yakoze Turanezerewe rero ubwo natwe turabukunda nk'uko Imana yabidukoreye kandi tubari hafi nange kuvuga ngo tubari inyuma umuntu kuri inyuma aba yagiye ariko tubari hafi rero Imana ibahe umugisha mwinshi cyane ndi umushumba nkaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa kuri Nyako TV tunafashe turakabaye sinabivuze subwo ntabwo babyumvishe rero Imana iduhane umugisha mwinshi turahari ku bwanyu nk'uko natwe ari abantu batubaye bugufiya kandi harimo abahakuye ndumva munsi ndumva ari ahantu twaguriye tuvuye mu nama ngo badasigane ndamubwira ngo uyu mwaka wiyeranzeho ku murongo uri mugashyushya bari mugashyushye none rero ubwo ngubwo Imana ishimwe ko urumva ari aho ari n'umukobwa wacu ni umudasigana kandi abandi ndi umwe mu bayobozi mu badasigana urumva ibintu ni byiza cyane reka dusenge Imana rero Imana ibahe umugisha turabashimiye reka duhaguruke dusenge Imana Uwiteka Mana yacu turagushimiye uri Imana igira neza uri Imana ishoboye byose ijambo rye ravuga ngo kuko watangije umurimo muri twebwe ni nawe uzawusohoza tugushimiye ku bw'iki gikorwa cyiza tugushimiye ko wabaye bugufi bwacu n'uhabwa icyubahiro aya masaha n'ushimwe ku bw'imirimo n'ibitangaza wakoreye hano kandi niwe ubasha guhuza abantu kandi bakanumvikana nuhabwa icyubahiro twirukanye imbaraga zose za shitani hari benshi batangira urugendo bikarangira bibananiye ariko duhagaze mu buntu bwawe no mu burinzi bwawe no mu budahangarwa bwawe mu izina rya Yesu hari umunsi umwe tuzabyuka twambaye amakote abandi bakenyeye mwami nyiringabo Imana dutashye ubukwe turabizi neza ko shitani ntago azavugiriza impundu kunesha ahubwo tuzavuza impundu kuko yanesheje nuhabwa icyubahiro ubukwe bukorwa n'abantu kandi ubukwe ni amafaranga duhamagaye amadolari duhamagaye amafaranga y'amoko yose duhamagaye amanyarwanda duhamagaye inkunga z'ahantu ariho hose kugira ngo uzushyigikire ubukwe tubugushyize mu biganza
nabi ikintu cya mbere kigora nitangira turagushimira rero ubwo bitangiye n'intambwe bateye bushirwe hejuru uyu muryango waciriye mwami ibi birori by'uyu munsi uhabwa umugisha kandi buri muntu wese ugiye kugenda ugendane nawe tuzongere guhura dufite amashimwe tubisenze twizeye izina rya Yesu Kristo amen ngo sawa Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo.